mwene data nshuti mukunzi ukundi ijambo ry'imana kandi ukundi imana ntongiye kugusuhuza mu izina rya yesu kirisito uyu mwanya ni umwanya mwiza imana yaduhaye yo kwiga ijambo ry'imana tukamenya aho ibintu biva n'aho byerekera ariko by'umwihariko tukanamenya n'urukundo imana idukunda n'uburyo imana yiteguye kuturwanirira kugira ngo twambike imbaraga tubashe gutsindura urugamba ruri imbere yacu njyewe ndi musoni furaviye reka ngo usabe dusenge uwiteka umwami mwiza izina rye rihabwa icyubahiro twongeye kunezezwa n'urukundo udukunda uburyo uturinda bamareka bawe ibera babana natwe bakadufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi bakadufasha mu bigendanye n'imiryango yacu bakadufasha twarwaye bakadufasha mu bigendanye n'agakiza kugira ngo tubashe kumenya gutandukanya icyiza n'ikibi bakadufasha kugira ngo duhitemo dutandukanye n'iryo rimoso zibarwiyerehabwe icyubahiro uyu mwanya rero ni umwanya udasanzwe wo kwiga ijambo ryawe nyuma yo kugushimira ibyiza wadukoreye n'uburinzi bwawe twongeye kugusaba ngo duhumure amaso y'umwuka imitima yacu yifate yo guhuzagurika kandi uduhe icyerekezo kizima n'umwanzuro mwiza wo kuba mu ruhande rwawe ngaho reka mwuka wera ubwo tugiye kumbura ibyanditswe byera atuyobore ku mabanga yawe bituma tugira imitima y'ubwenge tubisabye mu izina rya esu amen mwene data, muri uyu mwanya tujye kwigana icyigisho cyiza gifite insanganyamatsiko ivuga ngo kuki amadini adahuza ubuhanuzi kubera iki amadini adahuza ubuhanuzi mu by'ukuri abantu benshi bakunda kwibaza iki kibazo si abantu badasenga gusa n'abasenga barabyibaza ko bibiriya bavuga ngo ni imwe abantu bose bakavuga ko bayoboka imana imwe bakavuga yuko kandi bazajya mu ijoro rimwe kuki bano batwara ibintu gutya abandi kuriya abandi kuriya Bibiliya ifite ibyanditswe ibyanditswe byera muri Bibiliya bifite imbaraga idasanzwe ariko ngo mbabwire ngo uyu munsi wa none uburyo amadini yigishamo Bibiliya byanga byakunda bikeneye gusesengurwa cyane n'ibyanditswe byera amadini adahuza ubuhanuzi kandi ubuhanuzi bwerekana ibi naho byavuye aho biri naho byerekera Nshuti yanjye nagira ngo muri uyu mwanya twigane ijambo ry'imana twibaza ibihe by'ubuhanuzi biratwegereye ukurikije amateka y'ubuhanuzi bwagiye buvugwa yaba amateka y'ubuhanuzi bwavugaga kuri yesu kirisito amateka y'ubuhanuzi bwavugaga ku isi amateka y'ubuhanuzi bwavugaga kuri politike z'isi amateka y'ubuhanuzi bwavugaga ku irangira ry'isi ayo mateka yose yanditse muri Bibiliya ariko ikintu kibabaje ni uko idini rimwe ribicisha aha n'irindi rikabicisha aha dukwiye kumenya rero impamvu zabiteye ese byatandukanye ryari ubundi muri Bibiliya mu gitabo cy'ibyayishuwe igice cya mbere umurongo mirongo itatu bibiriya tubwira ngo wahahirwa usoma amagambo y'ubu buhanuzi ubuhanuzi abantu babusoma barahirwa abantu basoma ubuhanuzi bakakurikirana ibyabwo barahirwa rwose ariko ayo mahirwe yonyine ntawe yahesha ubugingo buhoraho abandi bantu ba kabiri bahirwa ni abantu bayumva kuko ubuhanuzi nanone abantu bashobora kubusoma ntibabwumve umugabane munini cyane w'abanyamadini basoma ubuhanuzi abagira amahirwe ariko abenshi ntabwo ababwumva noneho bibiri y'uko avuga ngo kandi hahirwa n'abayumva bakitondera ibyanditswe muri bwo kuko igihe kiri bugufi hirya yo gusoma hagomba kuba kumva hirya yo kumva hagomba kuba gushyira mu bikorwa reka mbibutse yuko abisiraheli bari bazi ubuhanuzi mu byibuke neza igihe abanyabwenge bazaga i Yerusalemu muri matayo igice cya kabiri abo banyabwenge baraje bazi Yerusalemu barangije bajya kwa herode herode arangije bamubwira ko baje kuramya umwami wavutse herode ahamagara abatambye n'abandi bayobozi b'idini inshuti zanjye mwasanze batari babizi se bari babizi Baramubwiye bati ''mesia azavukira byanga byakunda umwami azavukira i ibetheremwe'' bagiye ibetheremwe basanze ariho umwana yavukiye ibi rero biratangaje cyane umuntu ashobora kugira ubumenyi bw'ubuhanuzi ariko yarangiza ubuhanuzi ntibukorere muri we bigatuma ashobora kurimbuka abisirahire bahuye n'icyo kibazo n'abantu b'uyu munsi wa none bahuye n'icyo kibazo niyo mpamvu gusoma ubuhanuzi gusa ntubwumve cyangwa se gusoma ubuhanuzi ukabwumva ariko ntushyire mu bikorwa icyo ijambo ry'imana rigukangurira gukora uyu munsi wa none nta n'umwe byakiza ariko dukwiye kumenya yuko ubuhanuzi dukwiye kubusoma tukabwumva kandi tukabwitondera kuko igihe cyabwo kiri bugufi niba ushaka kumenya ibigendanye n'ibihe ni byiza kwiga ubuhanuzi mu rwandiko rwa kabiri rwa peteri igice cya mbere mirongo makumyabiri peteri yerekanye ubuhanuzi aho buturuka ntabwo umuntu apfa kwirotera gusa ngo narangiza yitazana ngo ni ubuhanuzi oya peter mu rwandiko rwa kabiri rwa peter igice cya mbere murongo makumyabiri Petero yaravuze ngo ariko mubanze kumenya yuko ari nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye mu magambo make abantu benshi bakunda gushaka kwitwa abahanuzi bahanuzi ujya kubona ukabona umuntu aratambutse afashe imifuko ayambaye mu mutwe wabaza bati uriya arimo arahanura ujya kubona ukabona undi arimo ararira ujya kubona ukabona undi afasha abantu hanze y'urusengero arabagumanya ujya kubona ukabona umuntu azanye ibintu by'ibisimba by'impu n'ibiki byose mu abantu bose babaye abahanuzi ariko nyamara si ko yigisha bibiriya ivuga yuko nta buhanuzi bwo mu byanditswe bubasha gusobanurwa uko umuntu wese yishakiye cyo koza ubuhanuzi butari ubwo mu byanditswe byera ubuhanuzi bwabwo bw'abandi bantu budafite aho buhuriye n'inama y'agakiza wabusobanura uko ushaka ariko ibihuje n'ibyanditswe byera ukwiye kubyitondera makumyabiri na rimwe kuko ari nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu ahubwo abantu b'imana bavugaga ibyavuga ku mana bashorewe n'umwuka wera amen mu magambo make abantu b'imana bandikaga ibivuye ku mana atari ukubyandika gusa kuko hari abantu benshi bagiye bandika ibintu bavuga ko bivuye ku mana ariko atari byo turabafite mu madini atandukanye turabafite mu myizere itemera Yesu bagiye bavuga ko bahuye na marayika akababwira ngo bandike abajya bavuga ko bahuye na gaburiyeri abagiye bavuga bavuga yuko ijwi ryabagendereye ariko mu by'ukuri ugasanga biratandukanye n'ibya yesukiritso nta buhanuzi bwazanywe n'ubushake bw'umuntu abantu b'imana bavugaga ibyavuga ku mwana na Mwuka wera ubwo rero biravuze ngo umuntu uvuga ko yahawe ubutumwa n'imana ariko akaba atemera Mwuka wera uyu nawe ubuhanuzi bwe bukwiye kutizerwa mbega uburyo muri ino minsi yari wabahanuzi uyu munsi hariho ibitabo byinshi hari ibitabo bya bya tora hari ibitabo by'ababudisite hari ibitabo byitwa tawotecingi hari ibitabo bitandukanye hari korowani hari bibiliya hari ibitabo bitandukanye birimo ibyitwa za gita hari ibitabo byita rigi veda ibi bitabo byose byagiye bivuga ku bigendanye n'ubuhanuzi aba bose bagiye bavuga ibigendanye nuko imana yaremye uburyo isi yarimbutse aba bose bagiye bavuga uburyo isi izarimbuka bakerekana mu minsi y'imera uko ibigerekezo bizaba bihari n'iki ariko wakwibaza ibi bitabo hiyongereyeho n'ibitabo ngo birimo kuvumburwa ngo mu butaka hiyongereyeho ho roosti bukisi ofu bayibo ibitabo babeshya ngo yuko ngo byari bya bibiri ariko bigatakara birimo kuzamo ubuhanuzi buta burwaye ibyo bibiliya ivuga hakazamo ibitabo byitwa ibitabo enoki ibitabo barimo guhimbahimba ibi byose ngo birimo ubuhanuzi ubuhanuzi bwose rero buje buhinduka agatogo bigatuma abantu mu bitekerezo byabo bibaza bikabayobera ariko nshuti zanjye ntabwo byari umugambi w'imana ni ukubera icyo amadini adahuza ubuhanuzi byanga byakunda bibiliya iraza kuduha igisubizo abaroma niuko kuko dufite impano zitandukanye nk'uko ubuntu twahawe buri niba twarahawe ubuhanuzi duhanure uko kwizera kwacu kungana ni ikosa rikomeye uyu munsi wa none abantu barashaka guhanura kandi nta kwizera bafite ubundi guhanura kwagombaga kuba gufitanye isano no kwizera niba nta kwizera ufite nta n'ubuhanuzi ugomba guhabwa ariko niba ufite kwizera imana yarebaga umuhanuzi uyizeye akaba ari we ubuhanuzi paul yakomeje kuvuga kuko yabonaga mu gihe cy'abantu bose bashaka kuba abahanuzi arangije umurongo wa karindwi arababwira ngo cyangwa niba twara hawe umurimo wo kugabura iby'imana tugire umwete wo kubigabura abantu bamwe bagomba kuba n’abagabura b’ijambo ry'imana cyangwa uwigisha agira umwete wo kwigisha abandi bagomba kwigisha cyangwa uhugura agira umwete wo guhugura ugira ubuntu abugira atikanyiza utwara atwarana umwete uyu ni umuyobozi ugira imbabazi azigira anezerewe kubera iki uyu munsi wa none abantu bose bashaka kuba bahanuzi ni uko nta mwanya bafite kwizera gutera umuntu kwiga ibyimana akamenya ibyo agabura kwizera gutera umuntu w'imana kumenya ibyo yigisha kwizera gutera umuntu w'imana kumenya uko ahugura abantu n'ibyo abahugura kwizera gutera umuntu w'imana kugira ubuntu gutera umuntu w'imana kumenya inshingano akagira inshingano yo kuyobora kandi kwizera gutera umuntu w'imana kugira imbabazi ariko uyu munsi wa none kugabura kwigisha guhugura ubuntu gutwara kugira imbabazi byose kuko nta gaciro bigifite bituma abantu batemera umuntu cyane abantu bose barashaka kuba kubabahanuza uyu munsi wa none abagore abagabo abakandagiye mu mashuri aba abatarayakandagiyemo namba kugira ngo bavugwe bamenyekane barimo barabona yuko kugabura ibyimana bidahagije barabonamo kwigisha ko bitatuma bamenyekana abantu barimo barabona ko guhugura nta kintu byabamarira kugira ubuntu batazamenyekana kuyobora cyangwa se gutwara bitatuma bamenyekana kugira imbabazi bitatuma bamenyekana ubu abantu bose barashaka guhinduka iki abahanuzi ariko ikibazo ni kimwe ese barimo barahanura bakurikije kwizera bafite reka mbibutse yuko iyo kwizera kwigijweyo n'ubuhanuzi nta buhari reka dukomeze turebe icyo ijambo ry'imana ritubwira gereme makumyabiri na gatatu umurongo wa makumyabiri na gatanu Numvise isi iby'abahanuzi bavuze bahanurira ibinyoma mu izina rya ngo nareretswe nareretswe uyu munsi wa none abantu benshi muragana kakubwira ati nareretswe mfite ubutumwa bwawe imana yampaye foda y'ibyawe uzanshake ngo ufite ubutumwa budasanzwe imana ya mpaye mbega uburyo duhura n'aba bantu mu mihanda uhura n'aba bantu mu minsi mikuru uhura n'aba bantu kwa muganga wagize ibyago n'ahandi umurongo wa makumyabiri na gatandatu wa waherereye makumyabiri na gatatu waranditse ngo ibyo bizahereza he kuba mu mitima y'abahanuzi bahanura ibinyoma mu gihe cya yeremia abahanuzi b'abatubuzi nabwo bari bahari none niba mu gihe cya yeremiya bari bahari uyu munsi wa none bimeze bite aba bahanuzi bahanura ibihimbano by'imitima yabo ibeshya bihimbira ibintu bareba umuntu uko atambutse uko angana ibirafite bakagereranya n'ibibazo yaba afite bakagereranya bakurikije tae bakamenya niba yaratunze amafaranga cyangwa ntayo yatunze bafite ya uburyo bw'ubucakura satani yabahaye bubafasha guhimba ibintu umurongo wa makumyabiri na karindwi uravuga ngo bigira inama yo kumpuza abantu bange izina ryanjye mu magambo make ubuhanuzi bwinshi buriho muri ino minsi ni ubwo guhuza abantu imana kubera ko bubateshuza kumenya ibyanditswe byera hano barotorera umuntu wese na mugenzi we ibyo beretswe mu nzozi nk'uko basekuruza babo bahugijwe izina ryanjye na bari umuhanuzi ufite icyo yarose kirotore pe kandi n'ufite ijambo ryanjye arivuga ibinyakuri umurama uhuriye yehe n'ingano niko uwiteka abaza kandi uwiteka arabaza ati mbese ijambo ryagenewe rimeze nk'umuriro cyangwa nk'inyundi imenagura urutare nicyo gituma mpagurukiye abahanuzi biba na yanjye umuntu wese yiba mugenzi we niko uwiteka avuga dore mpagurukiye abahanuzi bahimbisha indimi zabo bati yaravuze abahanuzi benshi uyu munsi wa none abantu ba benshi baricara akakubwira ati imana yarambwiye imana yarambwiye umurongo wa mirongo itatu na kabiri dore mpagurukiye abahanuri abahanuri iby'inzozi by'ibinyoma ni ku witeka avuga bakabyamamaza kandi bakayobesha ubwoko bwange ibyo binyoma byabo no kwirarira kwabo kubusa hajemo ikindi kintu uretse kuba ari abahanuzi b'ibinyoma bafite n'umutima wo kwirarira iki ni ikintu mubona ku maradiyo n'amateleviziyo n'ahandi hose nyamara sinabatumye ni ku imana ivuga sinabategetse kandi nta n'icyo bamariye rwose ubu bwoko ni ku wite kavuga abahanuzi babesikoro abahanuzi bateshuri abantu ku ijambo ry'imana bahanurira abantu ibihuje n'irari ryabo nta kintu bamariye ubwoko bw'imana muri ino minsi y'imperuka ikintu gikenewe uyu munsi wa none ni ukubaha imana no gukomeza amategeko yayo kuko ari byo bikwiriye umuntu wese kuko imana igiye kuzana imirimo yacu n'ibitekerezo byacu n'ibintu byose twagambiriye mu rubanza inshuti zanjye umuhanuzi ukenewe n'uwuhe mu gitabo cya kabiri cy'ingoma igice cya makumyabiri mirongo makumyabiri bibiri iravuga ngo iki bukeye bwaho bazinduka kare mu gitondo barasohoka bajya mu butayu bwitekowa bagisohoka yeho shafati arahagarara aravuga ati ni mu nyumve yemwe bayuda namwe abatuye i y'erusaremu mwizeru w'iteka imana yanyu mubone gukomezwa mwizere n'abahanuzi bayo mubone kugubwa neza iri somo ryerekana ibintu bibiri rirerekana yuko kwizera imana bitera abantu gukomera kandi nanone kwizera abahanuzi b'imana bitera kugubwa neza bitewe n'uko uyu munsi wa none abantu bashaka kugubwa neza gusa badashaka gukomera mu by'imana niyo mpamvu muzasanga bizera ibyo abahanuzi bose bababwiye ariko nagira ngo mbabwire dukwiye kubanza kwizera imana imana ikaduha ubwenge bwo kumenya gutandukanya umuhanuzi w'ukuri n'umuhanuzi w'ibinyoma imana ikaduha gutandukanya ubuhanuzi nyakuri n'ubuhanuzi butari bwo ngibi ibibazo bikomeye byavutse mu gitabo cyo gutya iteka kwa kabiri igice cya makumyabiri n'icyenda umurongo wa makumyabiri n'umunani batwereka ibice bibiri bigize ubuhanuzi byanga byakunda bibiri biravuga ngo ibihishwe n'iby'uwiteka imana yacu ariko ibyahishuwe ni ibyacu n'urubyaro rwacu iteka kugira ngo twumvire amagambo yose y'aya mategeko mu magambo make ubuhanuzi burimo ibice bibiri hari ubuhanuzi bw'ibihishwe hakaba n'ibyahishuwe satani rero yiteguye gutuma ibyari bihishuwe, azabyita ibihishwe n'ibihishwe akabyita ibyahishuwe nshuti zanjye ibi bintu birakomeye ese wakwibaza ni hehe niyihe mbaraga idufasha gusobanukirwa n'ubuhanuzi daniyeri igice cya kabiri murongo makumyabiri n'umwe haranditse ngo imana niyinyuranya ibihe n'imyaka niyo yimura abami ikimika abandi igaha abanyabwenge ubwenge n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya abantu bazi kwitegereza imana ibaha ubumenyi murongo makumyabiri na kabiri kandi imana ihishura ibihishwe by'ahatagerwa izi ni ibyo mu mwijima umucyo ubana nayo mu magambo make imana niyo ishobora gufata ibintu amaso yacu atabasha kubona ikabizana ikabitwereka tubirebesha amaso yacu y'umwuka kugira ngo tumenye aho ibihe birimo kwerekera Ng’iyo impamvu y'ubuhanuzi ubuhanuzi bukwiye gutuma abantu bamenya yuko iby'imana yavuze bizasohora ariko bakamenya ko kirisito wenyine ariwo ushobora gutuma bahagarara mu mwanya uzatuma badasorerwaho n'ubuhanuzi bubi mu gitabo cya ruka igice ubutumwa bwiza bwa yesu uko bwanditswe na ruka igice cya cumi n'icyenda umurongo wa mirongo ine n'umwe haranditse ngo ageze hafi uyu ni yesu ageze hafi y'umurwa abona umurwarawuririra ati uyu munsi nawe iyo umenya ibyaguhesha amahoro ariko none bihishwe amaso yawe wakwibaza kubera icyeru saremo imbere yayo hari hari akaga hari amakuba hari ibigeragezo bikomeye bari bagiye guhangana na roma ariko ni ukubera iki batabashaga kubona kuki ibintu byo ari bihishwa amaso yabo niuko batari baregereye imana ngo nirangiza ibahumura amaso kristo yari yazanywe no kubahumura amaso ngo basigare bareba neza ariko ntago barebaga uyu munsi wa none ibihe biri imbere yacu byihishemo roma kandi nagira ngo mbabwire inshuti zanjye hatabayeho kwiga ubuhanuzi abayobozi b'amadini bagiye gusohorezwaho bagiye gutungurwa n'ibihe abanyamadini batandukanye bagiye gutungurwa n'ibihe nshuti yanjye ngo nkubwire ngo hari ibintu bihishwe amaso yacu atari uko ari ibihishwe ahubwo imana arabihishuye yarabihishuye shaka umwanya wo kubyiga niyo mpamvu ngo ukangurira kwiga ijambo ry'imana buriya nagira ngo mbabwire yuko mu buhanuzi habamo ibintu bine habamo ikintu cyitwa enisipiresheni enisipiresheni ni uguhumekerwa uku guhumekerwa kurimo uburyo bugeze muri bune ndagira ngo mbabwire ngo uyu munsi wa none abantu benshi usanga bavuga ngo beretswe ariko dukeneye gukurikiza iki ijambo ry'imana rivuga tukamenya ngo umuntu wahumekewe ni ibiki bimugaragaza ni iki kimuranga inshuti zanjye abantu b'uyu munsi wa none mugende ukabona arimo arakanuye arimo arizi uzengurutse arimo arikaraga hasi yarangiza akakubwira ngo yari arimo kwerekwa ntabwo muri gahunda y'imana nta muntu wigeze yerekwa yigaragura hasi icyakora biba yitwereka ko abantu bafatwaga n'abadayimoni bigaraguraga hasi yesu kirisitowa yamara kubakiza cyangwa intumwa zamara kubakiza bagahaguruka ntibongere kwihotagura hasi ariko uyu munsi wa none ni nigutumye yakwihutagura nk'inzoka hasi akakubwira ko yari arimo kwerekwa ibi na nanone ntabwo bishoboka ni gute umuntu aba arimo kwerekwa bakavuza ingoma yarangiza umwuka ukamuvamo yarangiza ntiyongere gukomeza kwerekwa akakubwira ko yerekwaga ntabwo bishoboka hari ikindi kintu cya kabiri mu bantu dukwiye kwitondera cyitwa interpretation interpretation ni ugukura mu iyerekwa ubusobanuro buhuje n'iby'umwuka byerekanywe kandi ibintu byerekanywe byari inyamaswa yari imiyaga byari ibintu igiti runaka cyangwa se yagiye kubona abona ibintu ibi n'ibi birabaye ariko byo mu buzima busanzwe ariko bifite ubutumwa bw'ubugendanye n'iby'umwuka hagomba kubaho ubwitonzi ntabwo buri gihe uko umuntu abonye igisimba agomba guhita avuga ngo ubwo ngubwo ngo icyo gisimba ngo iki kintu ntabwo buri gihe uko ubonye inzoka ica mu nzu yawe mwarangiza mukayica bivuze ngo iyo nzoka ni isatani ntabwo buri gihe ibyo warose byose uzaza ubihuza na bibiriya ngo bihuze n'ubuhanuzi ngw'iki kintu gikomeye reka mbibutse ko satani afite umwanya ukomeye mu ruhare mu bitekerezo byacu interpetation zacu dukwiye kuzitondera umuntu yarangiza akakubwira ati naraye ndose mpanuka ku nzu nikubita hasi akaguru kanjye karangije karavunika ngiye kubona mbona haje umukobwa arangije nkanda akanda kaguru mbasha kugenda none ko ndi ndumusilivateli ibyo bintu bisobanura iki mguhita umubwira ngo uwo muntu wakanze akaguru w'umukobwa ni umugorimana igihe kuguha aho ntabwo inzozi zose tugomba kuzihuza n'ubuzima bwacu inshuti za ngeragira mbabwire ngo hari inzozi zizanwa n'umuruhu n'inzozi zizanwa n'umwuka w'imana bitewe n'ikintu umuntu akeneye ariko ibi byose biterwa n'isano umuntu afitanye na kirisito n'ijambo rye hari icyo bita adimunishoni admonitions ni ugukebura ni ugutanga inama kwereka umuntu aho yerekera atazi mu magambo make ntabwo abantu bose bakwiye kuzaza bahita bavuga abantu barabifatanya ukumva umuntu aricara kubwiye ngo ku itariki mkmirn'eshanu z'ukwezi kwa cumi uzaze undebe imana izaba yamaze kuguha umwana byanga byakunda ibi bintu byo guhuza ubu buryo bune bw'ubuhanuzi ni ibintu byamaze gutuma ubuhanuzi buzamo akavuyo ari yo mpamvu mubona byabaye kajagari cyane ukurikije umwuka wayoboraga abahanuzi ba kera uyu munsi wa none utandukanye n'umwuka uri mu bantu barimo kwiyita abahanuzi rero abantu bakeneye gukebura ushobora kwicara ugakebura umuntu hari ubuhanuzi bukebura umuntu bugatanga inama ntabwo buri munsi ubuhanuzi babo uvuga ko ikintu runaka kizaba murabizi neza no muri bibiliya hari ubuhanuzi bw'ikigombero bwasabaga abantu kwitwara gutya na gutya bakwitwara neza ikintu cyagombaga kuba nt'ikii inini we babwiwe iki babwiwe yuko byanga byakunda hagiye kurimbuka no arangije aragenda arabivuga ariko yona yona niwe wabwirije ubutumwa inini we yaragiye arigisha amaze kwigisha abantu barihana bihannye ndagira ngo mbabazi byagenze gute inini we abantu barihannye imana irabababarira rero byanga byakunda ubuhanuzi burimo icyo bita adimunishoni buba bwerekana yuko bukebura abantu iyo biyihannye burahagarara butanga inama iyo abantu bazikurikije buba butazasohora ariko uyu munsi wa none ibintu byari byarivanze umuntu wese arimo aravuga ngo ni umuhanuzi ariko ntiwamenya ibyo ari byo hari icyo bita peredikishoni peredikishoni ni ukugena ibihe imimerere y'ikintu imimerere y'ubuzima abantu bazaba bafite mu gihe runaka ibyiza runaka bizaba biriho cyangwa ibibi bizaba biriho amakuba yegereje azaba ahari ariko ukerekana n'impamvu ushingiyeho mu byanditswe byera none umuntu arimo aricara agahita akubwira ati ndakubwiye ngo ibi ni ibi bizagenda gutya na gutya n'ibitaba uzamenye ko ntari umuhanuzi w'imana abantu barimo barafatanya iby'indwara barimo barafatanya ibintu bya politike barimo barafatanya ibintu biciriritse reka mbibutse yuko bibiriya idufitiye ubuhanuzi bukomeye twihuta hari ikintu kidasanzwe uramutse urebye abitwa abajudayizima abayahudi abaya bafite ubuhanuzi bwabo nabwo burimo ibinyoma byinshi abaisilamu bafite ubuhanuzi bwabo nabwo burimo ibinyoma ukurikije bibiliya twizera abakatolicismu abagatolika bafite ubuhanuzi bwabo nabwo ariko ushobora gusanga bunyurana cyane n'ibyanditswe byera abahinduyisimu ababudisime ndetse n'amadini atandukanye ya giporotesitani ayo yose afite icyo bita ubuhanuzi ku bigendanye na aba Hinduism, aba Ayoyose, end time mu magambo make mu bigendanye n'imperuka ariko ibi bintu byose inchuti zanjye dukwiye kubigenzurisha ibyanditswe byera byagenze gute kugira ngo ubuhanuzi budahura amadini atandukanye n'imyizerere itandukanye bagiye basohora icyo bita amashati cyangwa se bagiye basohora ama amafoto yerekana imyaka bagenda bagena n'uburyo bayibara bakerekana ikintu n'igihe kizabera n'iki buri dini ryose rikagenda rifata bibiriya rigacurika ibintu uko babishatse aya madini rero ubwo buryo bwagiye butuma imyumvire ya bibiriya ku buhanuzi irangira kandi ikavugwa nabi reka mbabwire yuko ubwo buryo bwagiye bukoreshwa hari uburyo butatu bwagiye bukoreshwa mu gusobanura ubuhanuzi aribwo bwatumye amadini menshi ayoba ni uburyo butatu uburyo bumwe bwitwa ubundi buryo bwitwa ubundi bukitwa Inshuti yanjye ntagerambaga ngo muri ubu buryo butatu uburyo bumwe gusa nibwo buhuza n'ijambo ry'imana ubundi buryo bubiri ni uburyo bwo kuyobya imirari. reka mbabwire yuko uburyo bwitwa hisitorisizmu ni uburyo abagorozi bagiye bakoresha ubu buryo bwakoreshejwe n'abaporotesitani babanje kandi ubu buryo ni nabwo itorero ry'imana rikwiye gukoresha kugira ngo risobanure ubuhanuzi ariko uyu munsi wa none hari ubundi buhanuzi bwitwa uburyo bwo gukoresha mu gusobanura ubuhanuzi bwitwa fiyucurizime n’ubwita piritarizime twihuta nagira amabwirire ngo ku rubuga rwa Wikipedia mureba hariya kuri sikirini yanyu banditse yuko isitorisizm ni uburyo bwakoreshwaga n’abakirisitu mu bihe byashize kandi aba bakirisito ubu buryo bwagiye butanga impamvu nziza ni uburyo bwagiye bukoreshwa mu guhuza igitabo cya daniel n'igitabo cy'ibyayishuwe kandi ubu buryo bwerekana neza inyigisho buragenda bukeretunga urutoki inyigisho yo kugaruka kwa yesu abaporotesitani babanje ndetse n'abakurambere bacu bagiye babwifashisha ubu buryo ni bwo bifashishije ndetse burangira buberetse ibigendanye n'uko ubupapa ari antikristo kandi nanone ubu buryo ni bwo bwaberetse yuko roma yayobye mu magambo make bigaga ubuhanuzi bifashishije amateka amateka asanzwe amateka asanzwe nk'uko daniel yabyeretswe abatungira urutoki batangira kubona yuko ibyo daniel yavuze ijambo ry'imana ryavuze byanga byakunda byasohoye mu mateka ubu buryo rero nibwo buryo itoro ry'imana rigomba gukoresha bufata amateka bukayahuza n'iby'imana yavuze bwarangiza bugatunga urutoki iby'ijambo ry'imana ryerekana ni nako rero babigenje ba martin ruteri bagiye biga bagafata amateka y'ibya y'ibyavuzwe bakakurikiza n'amateka y'isi n'ibyabaye byose byarangiza bibiri igatunga urutoki amateka ikerura ikintu icyo nashakaga kubabwira rero ngo iki ni uko mu kinyejana cya cumi na gatandatu kiriziya imaze kubona yuko biyigoye yahise itegura ubundi buryo bubiri uburyo bumwe bwitwa fiyucarizimu ubundi bukitwa puritarizimu ubu buryo bwashyizweho n'abajezwite mu nyandiko z'abajezwite kugira ngo bagerageze gukora icyo bita kauntare fomesheni barwanye ubugorozi n'inyigisho z'ubugorozi bahangane nabwo ikindi kintu gikomeye ko ari ukugira ngo bagerageze gukura igisebo ku bupapa dore ko abantu bose bari babayeho guturuka kuri martin ruteri n'abagorozi bandi abaporotesi bandi batungaga urutoki k'ubupapa aribwo antikirisito rero kugira ngo kiriziya y'iroma yikureho iki gisebo byayisabye kwifashisha fiyuca rizima na puritarizima ndagira ngo mbabwire yuko ubu buryo bwakoreshejwe n'abagabo babiri umwe yitwaga louise de alcazase yabayeho mu gihumbi magana atanu mirongo itanu na kane kugeza mu gihumbi magana atandatu na mirongo itatu yavukiye isi viye muri spanyi uyu mugabo yagaragaje ikintu gikomeye yakuzanye sisiteme yitwa puritarizimu sisitemu y'uburyo bwo gusobanura ubuhanuzi muri ubu buryo yafashe ibyo bavugaga ko roma ariyanti kirisito arangije abijyana iryo jambo ryitwa puri rivuga yuko sisiteme y'ubuhanuzi bwamaze kurangira butakibaye mu ma mu macye yafashe antikristo ahita avuga yuko nero ari antikristo ubuhanuzi bwose bwerekezaga kuri roma y'ubupapa yahise avuga yuko bwasoreye kuri roma y'abapagani ubwo rero bivuga ngo amateka yari ayafashe ayajyana mu gihe cyahise noneho rero ubu buryo bwe nta n'ikintu bwatwaye nta n'ikintu bwakoze ku porotesitani uretse ko bwatangiye kwinjira butangira kuzambya inyigisho z'ubuporotesitani uko abaporotesitani bigaga ubuhanuzi uburyo karundura rero ni uburyo bwashyizweho bw'umugabo witwa francis coribelle uyu nawe yari umujezi yabayeho mu gihumbi magana atanu na mirongo itatu na karindwi kugeza mu gihumbi magana atanu na mirongo cyenda na rimwe uyu mugabo nawe wavukiye muri esipanye yazanye uburyo bwitwa fiyuca system of prophetic interpretation aho yasobanuraga ubuhanuzi yifashishije ubu buryo bwe bushyashya bwitwa futurist muri uburyo bwitwa futurist uyu mugabo witwa ribera yafashe za nyigisho zavugaga ko bupapa ari antikristo arangije abijyana mbere avuga yuko antikristo ari umuntu uzaboneka mbere gato y'uko yesaza mbere gato cyane yuko yesaza ariko antikristo adahari kandi atari ubupapa mu magambo make uyu yacuritse bibiliya noneho rero kubera iki aba bantu babiri bifashishijwe icyambere hari bibiliya yari yaragiye igaragaza antikristo yari yaragiye igaragaza inyamaswa yo mu byaisho cumi gatatu yari yaragiye igaragaza umwana wo kurimbuka nkuko tubisoma mu rwabr rwabatesalonike nanone bari baragiye bagaragaza agahembe gato muri daniyeli karindwi ibi byose na babuloni yo mu byayisho cumi na karindwi byose byatungaga byatungaga urutoki vatikani rero aba bantu ikintu bakoze ni ugukura urwo rutoki rw'uporotesitani kuri vatikani bakarutunga mu gihe cyanero urundi rutoki bakarutunga mbere gato y'uko yesu aza ni ubu buryo rero bakoreshejwe aba bagabo banditse ibitabo bisobanurira daniyeli n'ibyahishuwe kugira ngo bayobye uburari ubuhanuzi babucurike mbega uburyo amatorero ya giporotesitani amatorero ya gikristo menshi yagiye ayobera mu bitabo byaba bagabo n'uyu munsi wa none niyo mpamvu uzasanga uburyo amadini ya kirokore asobanura ubuhanuzi uburyo kiliziya ibusobanura uburyo amatorero y'abaprotestani yandi abisobanura uburyo abadivanisti babusobanura biratandukanye kandi biratangaja yuko ubu buryo bwinjiriye n'andi madini atariaya kiliziya n'ay'abaprotesitani nagira mbabwire ngo aba bagabo bakoze ibintu bikomeye kugeza ubwo bagiye bandika ibitabo ndetse nk'uyu witwa libera yanditse igitabo gifite paje magana atanu acyandika mu gihumbi magana atanu na mirongo inani na gatanu uyu mugabo yakoresheje teoroji ikomeye acurika igitabo cy'ibyayishuwe muri icyo gitabo yerekanye ko igice kimwe cy'ubuhanuzi bwasohojwe na roma y'abapagani ikindi kizasohozwa mu myaka itatu n'igice y'ubuhanuzi izaba habura gato y'uko Yesu azi yeruye ko antikristo azaba ari umuntu ku giti cye atazaba ari ubupapa iyi nyigisho rero mu madini ya kirokore muzayibonamo inshuti zanjye ubu buryo noneho hashyizweho n'ubundi buryo bwa kane bwitwa ayideyalizimu tayimurezi bavuga bati isi ntizarangira two kubyitaho nta mpamvu yo kwita ku bintu by'ibihe icyo tuzi ni kimwe ubuhanuzi icyo buvugaho ni uko bwamaze kugera ku musozo turi mu isi nshya n'uyu munsi wa none izo nyigisho z'ibinyombe mujya muzibona muri iruka makumyabiri na kane mirongo ine na kane bibiri ravuga ngo mazara arababwira ati aya ni amagambo n'ababwiraga nkiri kumwe namwe yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya mose no mu byahanuwe no muri zaburi bikwiriye gusohora maze mazabungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe mu magambo make amategeko ya mose ibyahanuwe na zaburi bikwiriye gukwifashishwa niba abantu bashaka kumenya gutandukanya ubuhanuzi bw'ukuri n'ubw'ibinyoma ariko uyu munsi wa none abantu barimo barakurikiza inyigisho z'ubupfumu reka mbibutse yko muri daniyeli batubwira amoko ane y'abantu bagombaga kwifashishwa n'umwami mu gusobanura inzozi hari hari abamajisiyer abantu bakoresha imyuka y'ubumaji hari hari abasitororojya bareba imitwe y'inyenyeri bareba mu kirere inyenyeri n'imibumba irimo ndetse n'amatsinda n'ukwezi n'ibiki byose bakakubwira ibizakubaho bifashishije ubwo bupfumu bwo mu kirere hari hari abitwa abasorosarazi aba ngaba bari abapfumu bakoresha ibintu bindi bisanzwe bifatika hakaba n'abakarudaya abakarudaya abangaba bari abantu bakoreshaga sisiteme y'ubupfumu bifashishije nabi imitwe y'inyenyeri ariko bari abanyabwenge cyane muzasoma muri daniel igice cya kabiri umurongo wa kabiri rero yuko umwami ari bo yitabazaga uyu munsi wa none nagira mbabwire ngo baburone igiye kwitabaza aba bantu bafite imyuka y'ubupfumu n'ibindi ariko byanga byakunda ijambo ry'imana riratangaje inshuti zanjye nagira ngo mbabwire yuko mureze cyera igice cya cumi na gatatu mirongo wa gatanu bibiri ravuga ngo ntimurakazamuka ngo mujye mu byuho byo mu rugo rw'inzu ya isiraheli habe no kubiziba ngo mubone uko muhagarara mu ntambara ku munsi w'uwiteka mu magambo make imana ikeneye ubwoko buziba icyuho kandi bwiteguye guhagarara mu ntambara yo ku munsi w'imana ezekeye niko yavuze babonye iyerekwa ryo n'ubupfumu bw'ibinyoma mu magambo make uyu munsi wa none amayerekwa n'ubupfumu byamaze gufatana nkuko muri baburoni biriya bintu bine mu gihe cya daniyeli byari byarafatanyijwe barivanze ni nako n'uyu munsi wa none ubupfumu ni ibyo bita amayerekwa ndetse n'ubuhanuzi byamaze kwifatanya cyane kandi baravuga bati niko uwiteka avuga nyamara uwiteka atari we wabatumye ariko bemeza abantu kwiringira ko ijambo ryabo rizasohora mbese iyerekwa mwabonye si iryo ubupfumu mwavuze si ubw'ibinyoma ubwo muvuga mu uwiteka yavuze kandi ari ntacyo yavuze nicyo gituma umwami Uwiteka avuga ati kuko mwavuze bitagira umumaro mukabona ibinyoma dore ndabibasiye ni kumwamwiteka avuga. kandi ukuboko kwanjye kuzabibasira abahanuzi babona iyerekwa ritagize icyo rimaze bagahanura ibinyoma n'iyerekwa ridafite icyo rimariye umuntu ridafite icyo rimariye umwuka we ridafite icyo rimariye ahazaza he usanga abantu bose bavuga ngo beretswe iyerekwa ritagize icyo rimaze bagahanura ibinyoma ntabwo bazaba mu nama y'ubwoko bwanjye imana irahamya ko batazaboneka mu nama yayo bibiri iravuga ngo iki ni muze tugine amani ku witeka avuga abantu bahanura ibinyoma imana nishobora kubahamagara mu nama yayo kandi ntabwo bazandikwa mu gitabo cy'inzu ya isiraheli habe no kwinjira mu gihugu cya isiraheli namwe muzamenya ko ndi umwami witeka ni ukuri basutse ubwoko bwanjye bavuga ngo ni amahoro kandi ari ntayo kandi iyo hajyaga inkike ridakomeye mu magambo make aba hantu zibariho barimo barashaka ko abantu bubaka agakiza kubakiye ku bintu bifatika gusa katubakiye ku ijambo ry'imana ni ukubwira abayihomeshe ishwagara idakomeye yuko iyo nkike izariduka hazagwa imvura y'umurindi hagiye kuzagwa imvura y'umurindi namwe mahindu y'urubura rukomeye muzagwa maze umuyaga w'umugaru uzayisenye dore inyike n'igwa ntimuziko muzanegurwa ngo mbese guhoma mwayihomesheje he? abantu bagiye gusekwa abantu badafite umwanya wo gusenga no kwiga ijambo ry'imana no kwiyubaka ku imana ibihe bigiye kubatamaza igihe kirageze ngo tumenye ko bibiriya yo muhanuzi w'ukuri uyu munsi wa none nagira ngo mbabwire ngo hariho amadini abiri kandi aya madini abiri akomeye y'ibinyoma azavumwa ndabugira ngo mbabwire ngo hari itorero ry'imana ukwaryo hakaba n'andi madini abiri aya madini abiri agaragara mu matsinda abiri adasanzwe ibya makumyabiri na kabiri umurongo wa cumi n'umunani ese aya madini abiri ni ayahe hirya y'uko itorero ry'imana riri ukwayo ridakwiye kubarirwa muri aya madini abiri aya madini ayahe ibyanshi ya makumyabiri na kabiri mu wa cumi na kabiri uwumva wese amagambo y'ubuhanuzi bw'iki gitabo ndamuhamiriza nti ntihagire umuntu uzongera kuri yo imana izamwongeraho ibyago byanditswe muri iki gitabo kandi nihagire umuntu ukura ku magambo y'iki gitabo cy'ubuhanuzi imana izamukura ku mugabane wa cya giti cy'ubugingo no ku kuwarwara urembo rwera byanditswe muri iki gitabo mu magambo make narindimo kubabwira yuko hari amadina abiri ubu kandi ayo madini yose ntashobora kuzinjira mu ijuru amadini ya gipagani arimo amatsinda abiri itsinda idini rya mbere ni iryongera ku buhanuzi imana yashyizeho rikiyongereraho ibindi idini rya kabiri nanone ry'ikinyoma ni idini rikura mu by'imana yahanuye rigakuramo ibibangamiye abantu rigakuramo ibibangamiye ibyo ridashobora kugira ngo iryo dini rinezeze abantu inshuti zanjye ukwiye kumenya yuko igihe cyose ubuhanuzi bw'imana uzagira icyo ubukuraho cyangwa ukagira icyo ubwongeraho ibyo byombi bizatuma utinjira mu bwami bw'imana reka mbabwire rero yuko uyu munsi wa none niba mubibona byanga byakunda ubu buryo butatu bwashyizweho piritarizime futurizm hakazamo na hisitorisizm hisitorisizm ni bwo buryo bwiza ni mwitoze kwiga ibyanditswe byera mu bihuze n'amateka kuko yesu kirisito yiteguye gusobanura abana be ibintu byose ariko puritarizm na futurizm ni uburyo bwo kujijisha abantu ngo batamenye aho ibihe bigeze rero ntuzongere kugira iki kibazo biragaragara yuko satani yacanze abantu ngo bitiranye ubuhanuzi imana ikurinde kubwitiranya igumura amaso urebaho ibihe bigeze mu izina rya yesu ameni witekampana nziza izina ryawe rihabwa icyubahiro nongeye kugushimira uburyo wabanye natwe mu ijambo ryawe ukadusobanurira uduhumuye amaso tubonaho ibintu byapfiriye uyu munsi wa none imisenge ni myinshi imyumvire ni myinshi amadini ni menshi ariko ayo yose byanga byakunda banga ijambo ryawe bakanga kurigenderamo barimo amatsinda abiri bamwe bashinzwe kugabanya ku byo wavuze abandi bongeraho bagashyiramo n'ibyo utavuze bakabishyiraho mbega uburyo uyu munsi wanone imbere yacu ayo madini ahari bamwe baravuga ko amategeko yawe yavuyeho bakavuga yuko ibintu binibi byanditse muri bibiliya bitagifita agaciro abandi nabo bifitiye ibindi byo ku ruhande bitanditse muri bibiliya ngo batojwe na ba sekuruza babo ariko reka itorero ryawe riyoborwe n'ijambo ryawe intambwe zacu tuziyobore mu byanditswe byawe byera imitekerereze yacu n'imyanzuro yacu bikomoke mu ijambo ryawe kandi uturinde kuzasohorezwaho n’ubuhanuzi bubi ahubwo duhagarare ku munara w'umurinzi tubashe kumenya ibintu aho biva n'aho bijya kwihana nyakuri kuboneke muri twe kutubera imbuto izatuma tugutegereza ubwo uzaba ugarutse tubisabye mu izina rya esu